Kongeye turatomboye bana b'Imana kuba turi mu mara wa nyagasani ahamaganga kuri buri munsi kugira ngo tumwumve maze tumukorere buri munsi ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Amahoro bana b'Imana ni muhumure Imana iradukunda ije kutugira neza kuri wa gatatu w'icyumweru cya kabiri cy'igisibo tariki 8 Werurwe 2023. Isomo rya mbere tujye kuzirikana turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwa 18 murongo 18 kugeza kwa 20. Abanzi banjye baravuga ngo nimuze dutegure imigambi mibi irwanya Yeremiya kuko nitumara kumwigizayo tituzabura abandi bahereza bitambo ngo batwigishe itegeko ry'Imana n'abashesha kanguhe ngo batugire inama cyangwa abahanuzi ngo batubwire ijambo ryayo. Uhoraho ndakwigize ngo ntege amatwi kandi umve ibyo abandega bavuga. Inyiturano y'ineza ni nabi bo barancurira urwobo ngo ngwemo. Ibuka ukuntu naguhagaze imbere mbavuganira kugira ngo ubakureho uburakari bwawe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 31. Mana yanjye unkize ugiriye impuhwe zawe ngobotara mu mutego banteze kuko ari wowe mbaraga zanjye. Nshyize ubugingo bwanjye mu maboko yawe, ni wowe uncungura Uhoraho Mana nyir'ukuri. Numva rubanda bamvuga nabi ngo yaciye igikuba hirya no hino, nuko bishyira hamwe barankomanyiriza bajya imigambi yo kuncuza ubugingo. Ariko ndakwiringiye Uhoraho ndavuga nti Imana yanjye ni wowe, ibihe byanjye biri mu kiganza cyawe. Ngaho rero ngobotora mu boko y'abanzi banyibasiye. Mana yanjye unkize ugiriye impuhwe zawe. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanje ntagatifu kwanditswe na Matayo umutwa wa 20 murongo 17 kugeza ku 28. Muri icyo gihe Yesu akaba arazamuka yerekeza Yeruzalemu ashyira aba 12 ukwabo maze ababwirira mu nzira ati dore tuzamutse tujye Yeruzalemu maze umwana w'umuntu azagabizwa abatware b'abahereza bitambo n'abigishamategeko. Bazamucira urubanza rwo gupfa, bazamugabiza abanyamahanga kugira ngo ashimyagurirwe akubitwe maze abambwe ku musaraba, ariko ku munsi wa gatatu azazuke. Nuko nyina wa bene Zebedayo asanga Yesu ari kumwe n'abahungu be bombi arapfukama ashaka kugira icyo amusaba. Yesu aramubaza ati urashaka iki? Undi aramusubiza ati dore abahungu banjye bombi tegeka ko bazicarana nawe umwe iburyo undi bumoso mu ngoma yawe. Yesu arabasubiza ati nimuzi icyo musaba, mushobora se kunywera ku nkongoro ngiye kunyweraho? Baramusubiza bati turabishobora. Yesu ati koko muzanywera ku nkongoro yanjye naho kwicara iburyo ni bumoso bwanjye sijye ubitanga, nibyo bo Data yabigeneye. Abandi 10 babyumvise barakarira abavandimwe bombi. Nuko Yesu arabahamagara arababwira ati muzi ko bahawe kugenga amahanga bayagenga uko bashatse kandi ko abatware bayo bayategekesha gahato. Kuri mwebwe rero si uko bimeze, aho gushaka kuba umukuru muri mwe niyigira umuhereza wanyu. Uzashaka kandi kuba uwa mbere muri mwe azihindura umugaragu wanyu. Ni nk'uko umwana w'umuntu ataje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi no gutanga ubugingo ngo bincunguye benshi. Iyo ni vanjiri ntagatifu. Ba Kristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Aha ngaha tugeze ni kuri buri munsi. Iyo ushaka kudukurikira buri munsi ujya kuri YouTube ukandikamo ijambo buri munsi ugashaka buri munsi wagera hari ikirango cya Bibiliya. Nuko rero wagera kuri buri munsi ukihutira kwiyandikisha subscribe buri munsi ufungure abandi buri munsi. Nuko rero buri munsi nawe uha abandi service nziza, service iryoshye, service ishyushye, service zihuse, service zinogera Imana ndetse n'abavandimwe buri munsi service nziza. Ngo umunsi w'abanyeshuri barimo bitegura gusoza icyiciro cy'amashuri, bitegura kujya mu mirimo kugira ngo bajye gukora koko ibyo bigiye. Ubwo rero mwarimu ngo abahereza urupapuro kugira ngo bandikeho icyo buri wese yifuza kuzaba, bityo koko aba ari cyo bazakorera stage. Nuko ngo barandika ngo mwarimu atangazwa nuko urupapuro bose banditse ngo tuzaba abaministri. Nuko rero igihe kiragera cya stage
kugira ngo kuko buri wese ajye kwitoza ibyo yasabye kuzakora. Nuko rero mwarimu abatembereza mu ishuri rya ministry kugira ngo bariho bajye gukora stage, nuko batsinda stage koko, nyuma nyine bakazahabwa diplome y'abaministry nkuko babisabye icyo basabye. Rero umunsi wa stage uragera, mwarimu arabaherekeza abageza kuri centre ya stage. Nuko amaze guha abashyitsa arababwira ati, umva rero ntago muze kurenga ahangaha, muze kurungurukira mu madirishya, muze kwitegereza ibyo abaministri bari gukora bari hirya no hino. Ubwo rero abaministri bari bari aho ngaho nyine mu cyumba bagomba gukora mu stage, ngo hari harimo abaministri bari kwita ku barwayi, bamwe bari kwita ku ndembe bakabasukura bakabahanagura, ikindi cyiciro cya ministri bari gutwara ifumbire, bari gukora amasuku batora imyanda yose yatakaye aho ngaho, abandi baministri bari kwita ku nkomere zari ziri aho ngaho, bamwe bari guteka, abandi bari gukora uturimo duciriritse mu ivumbi mu isayo. Nuko ngo babana babonye imirimo y'abaministri aho ngaho nyine y'ubucakara ndetse no kwisuzuguza, nuko bafumyamo bariruka baravuga bati, wapi ibi ntabwo ari byo twasabye, ubanza baratekeje ko birirwa biyicariye ubundi bagaherezwa. Nuko batungurwa nuko nyine abaministri atari uko babayeho, ari abantu b'abacakara bari aho ngaho nyine bashinzwe gukora imirimo y'uburetwa. Yewe na n'ubu banza batarangiza amashuri yabo yo kuzaba ministre. La Kristo, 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 vandimwe Yesu Kristo akuzwe. Nguwo wa muntu nyine uburi gukora agakora ya imirimo isuzuguritse, imirimo y'abacakara. Ndifuza kubanza kubibutsa ministre ko ari ijambo ry'ikiratini rivuga minister, ministry, bikavuga ngo umucakara, umugaragu utanga service, ariko service nziza, service ishyushya, service kandi ryoshye, service nziza. Njibutsa cyane cyane titre honorifique, izina ry'icyubahiro rya padiri, nuko nyine yitwa ministri, ariko ministri w'iki? Umucakara, umugaragu. Dutangazwe nuko izina ry'icyubahiro rya papa, titre honorifique, yitwa ngo servus servorum, umugaragu, umucakara w'abacakara. Amagambo abiri y'ikiratini ministeri na servus bivuga umucakara, umugaragu, le serviteur, le ministre, le serviteur. Amagambo rero nakwiranye cyane cyane naringiye kuvuga n'abakorera Imana, kuko abakorera Imana bagomba kuvunika, guhangayika, kuruhira abandi, bigana nde? Bigana umugaragu w'abagaragu ari we Yesu Kristo. Mwana w'Imana rero, niba ushaka gukorera Nyagasani, niba koko uri mu bakorera Nyagasani koko, kuba umugaragu, kuba ministre, kuba serviteur et servante, ntabwo bihejweho, ni nabyo ugomba gukora, nibyo wigiye nyine. Padiri, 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 ujya wiyibutsa ibyo wigiye, ujya wibutsa n'akazi wasabye, serviteur de serviteur. Bana b'Imana rero, amasomo natwe aratuganisha kuri amagambo abiri y'ikiratini, minister et servus. Bityo natwe tuze kuva ahangaha ureba ministeri ushinzwe, bishatse kuvuga ngo abo ushinzwe ubitaho ute cyangwa niba bakwitaho. Harwa keshe tujya ducurika ibintu tukagira ngo njyewe ushinzwe abantu, ndi perezida, ndi ministeri, abantu nyine bagomba kungaragira akaba ari banyitaho, kandi twarabicuritse. Yesu we aragira ngo uyu munsi atubwire ko twacuritse ministeri zacu, twacuritse serivisi zacu. Tugomba gutanga serivisi, umuntu mukuru ni utanga serivisi nyine. Niba hari abantu ushinzwe, ni wowe ugomba kubaha serivisi. Nicyo Yesu Kristo agiye kutwibutsa uyu munsi, gutanga serivisi nziza ku bo dushinzwe. Ubwo hamwe n'amasomo y'uyu munsi aryoshye cyane, tujye kuzirikana ku ngingo remezo igira iti, kuba ingirakamaro y'abandi. Bingana ko umugaragu, bingana ko umucakara, umucakara w'abandi, minister et servus. Muri amasomo y'uyu munsi dufitemo abaministri babiri aribo Yeremiya ndetse na Yesu. Mu isomo rya mbere twumvise umuhanuzi Yeremiya uryo abaye ko umugaragu wabo yarashinzwe uko yamamazaga ijambo ry'Imana, na niko abantu barushijeho kugenda bagira gute bamwanga. Uyu munsi turumva bari gushaka kumugambanira kugira ngo bamwikize umuhereza bitambo. Rya jambo umuhereza bitambo rigaruka kwa padiri, rigaruka ku muntu wese wakagombye kwitangira abandi, wakagombye kuba umucakara w'abandi. Yeremiya nawe rero ryamuguyeho, birangira koko uwashatse kuba umucakara w'abandi uri gukora icyo Imana ishaka, ntabwo abantu bamwishimira burya, ntabwo inkozi z'ibibi zimwishimira, baramurwanya. Uyu mugaragu rero w'Imana uri mutotezwa ari we Yeremiya arerekeza kuri Yesu Kristo, ni ishusho ya Yesu Kristo ubabara, agapfa, agahabwa, ariko akazazuka ku munsi wa gatatu ngo kuko kuducungura. Umugaragu rero
nuvunika akavunikira abandi. Umugaragu rero ni icungu y'abandi. Uwo Yeremiya werekeza kuri Yesu Kristo ugiye kuducungura. Turi kwibuka muri iki gihe cy'igisibo urugendo Yesu Kristo agiye gukora kugira ngo aducungure. Ese wasanga nanjye ndi mu bantu mu gihe cya Yeremiya bashinzwe kurwanya iby'Imana, bashinzwe kurwanya abagaragu b'Imana. Kurwanya umugaragu w'Imana ni ukubaho widamarariye ntacyo ukora, ahubwo ukagenda unenga iby'Imana. Baba nebwe, kubaho koko uri kurwanya iby'Imana. Kurwanya iby'Imana kandi tuzirikane ko atari mu magambo gusa, ahubwo n'ibikorwa. Ibikorwa byawe birwanya Imana. Uko nako no gutanga serivisi mbi. Hamwe na Yeremiya utakabiranya agasani ngo murokore, kimwe n'uyu muririmbyi wa Saburi ugira ati: Mana yanjye ukize ugira impuhwe zawe. Amen. Niko ko umugaragu w'Imana Imana ishobora kumutererana. Na niyo mpamvu Yesu Kristo turi kumva urugendo rwe, nubwo azapfa azaba ari kumwe n'Imana Data, ntabwo Imana ishobora kumutererana. Bazahorana kugeza nubwo nyine Yesu Kristo apfuye ariko akazazuka. Ni nabwo butumwe bw'ivanjiri y'uyu munsi. Yesu Kristo ari mu rugendo agana Yerusalemu. Agiye guhakorera iki? Agiye kuducungura Yerusalemu. Niki gikorwa kijyanye Yesu Kristo? Ariko abigishwa be ntago bari kubyumva, intumwa ze ntiziri kubyumva. Nta niyo mpamvu zishyize ku ruhande kugira ngo abazisobanure by'umwihariko. Urugendo agiye gukora rugizwe cyane cyane n'ibintu bibiri: gupfa ndetse no kuzuka. Ngubwo ubuzima bw'umugaragu w'Imana ntabwo gusa ari ibyishimo, ari igihe cy'umudamararo, ahubwo ni igihe cy'akababaro, ni igihe cyo kwitangira abandi. Akacyagiranyo cya buji kugira ngo buji itangire umuri ibanza gukongoka ikabanza gushya. Nta niko umugaragu w'Imana nawe adahwema gutotezwa, adahwema gucirwa urubanza, adahwema kunyura ahantu hashaririye, ahantu hakomeye, kugira ngo akomere kandi akomeze abandi. Umugaragu w'Imana nubabara kugira ngo azababarire abandi. Nguwo Yesu Kristo turi kumva ugiye kunyura inzira y'umusaraba. Gusa dutangazwa n'uko mu gihe cya Yesu, Yesu Kristo bari bazi ko ari umwami. Umwami uzaza akabatsindira abanyamahanga bari barabakoronije, bari barabagize abacakara. None koko Yesu Kristo agiye kubatungura anyura inzira y'ubugaragu, inzira y'ubucakara. Na niyo mpamvu nyina wa bene Zebedeyi atari buze kubyumva. Na n'ubu we n'abahungu be baracyafata Yesu koko nk'umuministre ukomeye cyane nka perezida. Nuko rero umubyeyi akifuza ko abana bombi umwe azicara iburyo n'undi ibumoso nko gucunga za ministeri, bica nabo bagategekana na Yesu Kristo muri ya ngoma ye. Uyu munsi rero turumva Yesu Kristo aberurira akaberekeza ko ministeri ye atari ukudamara ku ntebe ifuteye kwicara, ahubwo ari ugukora. Ushaka ko mukuru muri mwe nigire umugaragu wanyu. Yesu Kristo abaje ikibazo gikomeye cyane, niba ashobora kuzanywera ku nkongoro nawe azanyweraho. Inkongoro Yesu Kristo avuga tuzirikane ko nyine ari ububabare bwe, ari inzira ajya kunyura kugira ngo aducungure. Rero barasubije ngo tuzabishobora. Aha, ko ishaka ntago ari gushobora burya. Ushaka kubishaka ariko ntubishobore. Ariko Yesu Kristo koko ibi ngibi azabibashoboza, kuko ari mu bo yatoye kugira ngo koko bazamuhamirize, bazatange ubuhamya bwe. Na niyo mpamvu koko bizarangira baba bishoboye koko. Ariko Yesu Kristo akabibutsa ikintu gikomeye cyane: kuba kwicarana na Yesu Kristo mu ngoma y'ijuru nuko warayikoreye, nuko warabaye umucakara nyine hano ku isi, umucakara w'abandi, waratanze serivisi nziza. Ngo uzashaka kuba uwa mbere muri mwe azihindura umugaragu wanyu. Amen, amen. Nk'uko umwana w'umuntu ataje gukorerwa, ahubwo yaje gukorera abandi no gutanga ubugingo bwe ngo bube incungu ya benshi. Amen, amen, amen. Ibi Yesu Kristo arabitwibutsa, arabikwibutsa nanjye arabinyibutsa, ko atari ukudamarara kutuzana hano ku isi, ahubwo ni ukwitegura nyine ijuru. Nkora neza, nitwara neza, ntanga serivisi nziza, serivisi iryoshye, serivisi gufasha abandi, kwita ku bandi, k'umugaragu w'abandi, k'umucakara w'abandi. Ngeze za ministeri tugomba kujyamo kugira ngo koko tucunge neza, ducungure abandi. Abahanga mu gusesengura Bibiliya bemeza ko ubusabe bwa bene Zebedeyi babugezeho, ubwo bavuga ko Yohani ndetse Yakobo ndetse na murumuna we Yohani, bene Zebedeyi, Yakobo ngo niyo ntumwa ya mbere yahowe Imana bwa mbere mu ntumwa ze zose. Ngo mu ntumwa 12 Yakobo niyo ya mbere yahowe Imana, niyo ya mbere yapfuye mu ntumwa 12. Yohani nawe niyo wa nyuma wapfuye mu ntumwa 12 za Yesu Kristo, umwe ku ntangiriro undi ku mwisho. Ngo kuko bicaye hamwe na Yesu Kristo mu ngoma ye, bamaze nyine kumukorera, kwitanga, kumwitangira hano ku isi. Nuko rero Yesu Kristo abahereza nyine igihembo cyo kuzicana mu ngoma y'ijuru. Natwe abakristo bavandimwe, iyo dushaka ijuru, mu ijuru ni ukurivunikira. Ijuru bisaba kuvunika, bisaba gukora, gukora cyane kandi.
nabo mu ijuru tuzagenda kwemye ahubwo mu ijuru nyine tuzagenda turambaraye turi hasi ntabwo ugera mu ijuru nyine adapfuye bisaba kubanza kurambarara ukajya muri serikeye bigasobanura nyine serivisi nziza watanze hano ku isi kore nyine izakomeza kugusindagiza kugeza hehe kugeza mu ijuru utanga serivisi nziza kwa ministeri mwiza ngiryo ijuru ijuru no kurikorera ijuru no kwigana Yesu Kristo no kwitangira abandi buri munsi dutangazwa n'ukuntu abantu hano ku isi yewe ndetse twebwe abakristo akenshi dukurikira Yesu dushaka ko yatugirira neza yadukiza uburwayi turwaye ariko umubiri cyane cyane ndetse na roho kenshi tukayibagirwa Yesu rero tukamufata nk'igikoresho nk'umuyede wacu tukamutegeka ati ngwino dukize Yesu Kristo akajya gutya kanaza tugahera muri ibyo byo gushaka gusa gukirira hano ku isi nyamara tukibagirwa ko turi gutegura ijuru kandi gutegura ijuru nuko umucakara kumugaragu service servorum kumugaragu wabagaragu bose umunsi umwe hirya kure cyane muri Afrika ngo umugabo mukire ngo arafite abantu muri karitsiye babanebwe ngo nuko mu gushaka kubafasha yashaka kubaha akazi kugira ngo bakore koko aze no kubahemba bakamunanira ikintu cyose akoze akazi kose abahaye ntibagakore ahubwo icyabo bagacunga agiye kumeza ubundi bakaza gusaba ibiryo nuko ngo umunsi umwe aza kwibagira agaheneke nuko bari batuye aho ngaho nyine bakajya bacunga nyine narinjye kuvuga umwotsi cyangwa impumuro nuko baraza bose bahuruye ngo baze gusangira nawe nyine ako gahene kandi batigeze bakora nuko umugabo nyine ngo arebye uburyo bose bahuruye kandi koko abahimirimo bakanga kuyikora icyabo bakagaragara nyine ku isahani nuko amaze kubona uburyo baye benshi cyane aho ngaho nyine ku meza baje gufungura gusa yibaza uburyo ari bubafungurire kandi koko inyama ari nkeya abo bantu babanebwe gusa il a procédé par élimination et substitution même nuko rero ashakisha uburyo yabo n'ibisubizo ku buryo bwose bushoboka kugira ngo koko izo nyama zize gukwira abantu bari aho ngaho kubera ko nyine usanzwe yari umuntu ugira impuhwe abazaga bose yagombaga kubakira akabafasha ariko nonanza kugira ikibazo cy'abantu benshi mu gihe afite inyama nke nuko ngo abwira umugore we ati madame gira vuba na cya kibwana cyari cyasigaye na cyongera ugitegure ongera ukibage kuko inyama zabaye nkeya maze tuzimanire abashyitsi bacu nuko abo baturage kubera ko bari bazi ko mu bose yoro yimbwa bose bahita bafumyamo bariruka baragenda ngo hato bataza kurya inyama zimbwa kuko amaze kumva ko ajya gutegura ibibwana ikindi kibwana madame tegura ikindi kibwana kuko twagize abashyitsi benshi maze tubakire byaje kurangira koko hasigaye bake aribo basigaye hamwe naho umugabo bishoboke ko nyine cya kibwana koko basigaye nyine bakirya naho abandi bitahiye bakristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe iby'Imana birya uwarambiwe yatashye ngo kuko bakristo bavandimwe iby'Imana bidusaba guhangayika kuvunika narengiye kuvuga kwemera gusangira na databuja ibyo nawe agiye kuryaho umugabo tumaze kubona ngagiye kuzimanira abashyitsi be ikibwana kimbwa cyari kizira muri icyo gihe kurya imbwa twamugeranya na Yesu Kristo ugiye kumusaraba umusaraba wahoze ari kizira ariko Yesu Kristo akemera kunyura iyo nzira kugira ngo agire gute aducungure ariko abantu benshi tuvuze umusaraba barahunga abakristo benshi bumvise umusaraba barahunga kubera iki umusaraba nyine nk'ikizira umusaraba nk'ahantu himvune umusaraba nk'ahantu ububabare abantu benshi nyine batinya ububabare abantu benshi bakabutinya kubera iki kugira ngo bataza guhangayika bakomeze bibereho umudamararo bakomeze bibereho bishimye ntawe ubacokoza ntakibavuna ntawe ubarogoya babeho mu mahoro abantu benshi hano ku isi turabanebwe turakora agace ati twashize twananiwe nibwo uzabona abantu bamwe bagaragara gusa igihe cy'ameza ku isahani ariko ku murimo ukababura ngaba abantu bifuza kugaragirwa gusa bakaza gusa baje ku meza gufungura ariko ku murimo shwintu be bababona akabya bindi by'umurati n'ugira uti amicus certus inire incerta cernitur on distingue la mise sincère dans les situations difficiles mushuti nyashuti uyubona mu byago aha nawe mu Kristo muvandimwe uze kwisuzuma ari mu rugo rwawe abushinzwe uze kureba abushinzwe ndabitangira cyangwa ngiye baragitangira tie enome manje urabarya cyangwa barakurya umugaragu nushira kugira ngo abandi bashishe nandiyo bicyamaye hanuye ikibeho avuga ati umwana wa Maria ntatara n'ubabare umusaraba nta ujya mu ijuru atababaye nta ujya mu ijuru adapfuye mwese Imana ibaho umugisha
Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko na Disilasi wa Diyosezi ya Cyangugu.